Yarabeshye ageze hirya iriya, arabeshya ati: "Rwose Mana yanjye, Sara ntabwo ari umugore wanjye," ngo ni mushiki, ngo ni mushiki wanjye. Kandi babyumva kimwe. Ariko mbega urugo ruhuza ibyaha! Niko we, umugabo wanjye nguyu, ngo ufate rero mubwire ati: "Umva rero mubwire, chéri wanjye, haguruka di, agatege kaje wariye." Noneho avuga, umubwire ati: "Umva rero tujye hariya muri uriya rugo, mbabarire rwose bitewe n'ukuntu ngukunda." Ahubwo usibye ko ngukunda, bitewe n'ukuntu ngukunda, tugende. Njye nitugera hirya iriya, umbabarire, ntabwo ndaba nkwanze, ariko simvuge ko uri umugabo wanjye, kandi nawe ntumvemo uvuge ko uri iki, mushiki wanjye. Ibintu byabaye kuri nde nande? Aburahamu. Sibabyumvishije kimwe? Sibahuje inama? Yo, kandi si uko byakagenze. Warasenze Imana, ahubwo bamubwira ati: "Chéri wanjye, oya, aha turaba tugize gute? Tugize icyaha." Ndawicaye, turaba dukoze icyaha. Haleluya! Imana idutabare kandi Imana iturengere. Ushobora kuba ushobotse, ushoboye mu rugo rwawe, yego, ushoboye, ufite ku gafaranga karusha umugabo ko mu babyeyi, si bijya bibaho? Ukaba ushoboye, ukaba uri ku ikofi, umugabo we rwose ari hasi, ari aho, ari aho. Ukaba ushoboye rero, ariko utanashobotse, utaragize gute, udashobotse we, ku buryo ubufaranga bwawe bw'amafuti mutabujyaho inama n'umugabo, ubwo wabonye ukanabeshya n'umushahara, byose ukabeshya, ukagira gute, uzarimbuka. Tuzarimbuka nitutihana ngo Imana itwezeho ibyaha n'ibicumuro. Haleluya! Imana idufashe kandi Imana itugirire neza, iduhe gutunga imitima igize gute? Yejejwe, yejejwe. Sinzi impamvu iki kintu cyaje. Imana idutabare kandi Imana iturengere. Dufate umwanzuro uyu munsi, kuko ntabwo uzi icyakuzanye, ntabwo uzi icyagize gute, cyakuzanye. Ibiganiro ugira, ibintu byose biri mu mutima wawe urabizi, ariko ni ahantu Imana ihishwa. Zaburi 139, ngo: "Mana, warandondeye uramenya, ngo uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, ngo umenya n'ibyo nibwira byose." Imana izi iki? Kandi Imana izi ibyo wibwira byose. Imana izi ibyo wibwira ku mugabo wawe. Imana izi ibyo wibwira ku mugore wawe. Imana uri wowe wadusinziranye, uko nuko ubyibushye cyane. Yesu ngo yegoma, noneho uhagurutse arikirije. Nywa amazi, nywa amazi kabisa. Shadaraki. Reka, reka, reka. Haleluya, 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 haleluya! Aha ntabwo turi kuza kwa gacuho hano, reka da. Ntabwo reba igihe twabyukiye, saa 11. Evariste yasinze. None kandi twaraye dusenga. Haleluya! Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Petero agira isoni, Petero abura aho akwirwa, abura aho areba, isoni ziramwica. Imana idutabare kandi Imana iturengere. Uyu ngubu uri kugendana Mwuka Wera w'Imana cyangwa uri kugendana n'inkota? Urimo uragendana iki muri uru rugo rwawe? Urimo uragendana iki mu miryango yawe? Nta kuntu Imana.